ryakomotse ku mwenda w'udodo hoteli. Uyu munsi niho mwenda usigaye munini dufite, ariko nawe urishyurwa neza, nta kibazo gifite. Itorero rigenda ryishyura nta kibazo dufitanye na banki. Biragaragara ko rero nta kibazo gikomeye gihari ku bijyanye n'ibyo by'amadeni n'ibibazo bindi byari bihari. Iyo ni nzahura cyangwa se nzahura, ibyo ibintu iwacu nta bihari, kuko ntabwo wamenya ngo umuntu ngo runaka ngo ni nzahura n'iki, yakoze iki, yakoreye he, kuko nta urwo rwego n'abo bantu bagenda bazamura ayo makuru nta gaciro mbiha. Mwenge kwirirwa nshuti bakunze Umuvu TV online, nizeye ko mukomeje kugira ibihe byiza cyane kuri mwese mukomeje kubana natwe mu biganiro bitandukanye. Twongera kubashimira cyane kuri mwese mwakoze subscribe kuri YouTube channel yacu, ndetse munakunda gusoma inkuru tubagezaho ziciye ku mavu.com. Muri abantu babagabo, reka tubashimire. Nk'uko rero muri kubibona ku Umuvu TV online kuri kamera Umuvu, turi kumwe n'umuvugizi wa ADPR Revera Pasteur Karuranga Ephraim. Niwe tugiye kuganira ku bibazo bitandukanye turi buze kumubaza. Ariko mbere yuko tuganira, reka abibwire ni nako Bibiliya bivuga ngo ni byiza ko abaturanyi baturana bahuje baziranye. So reka rero atwibwire, aho atubwire uko abasuhuze muri rusange nk'umuvugizi wa ADPR, ndetse n'abakristo ba ADPR abasuhuze, n'abandi bose bakunda ibiganiro tubagezaho, ariko bashobora kuba badasengera muri ADPR ariko banakunda itorero rya ADPR ariko batarisengeramo, nabo turabizi ko muhari mudukurikira. Reka tumuhe umwanya rero abibwire, nubwo namuvuze ariko we ashobora kugira icyo yongeraho ku byo navuze, hanyuma tuganire. Murakoze. Nitwa Revera Pasteur Karuranga Ephraim, nkaba ndi umuvugizi w'itorero rya ADPR mu Rwanda. Ndumva nk'uko warabivuze ibyo bihagije. Murakoze. Ngira ngo dutangiye n'ikiganiro cyacu, muri rusange watubwira itorero rya ADPR nk'umuntu utarizi warimubwira gute muri kano kanya? Itorero rya ADPR ni itorero nyine nk'uko bivuze rikorera mu Rwanda kuva mu mwaka w'1940 kugeza uyu munsi. Akaba rishinzwe kuvuga ubutumwa bwiza bushingiye kuri Bibiliya, twamamaza ubutumwa bwiza bwa Kristo, ariko bushingiye ku guhindura umuntu akava mu byaha akaba icyaremwe gishya. Hanyuma tugiye kuganira, hari ibibazo bimwe na bimwe turi buze kukubaza, uragerageza kudusubizaho kuko ni byiza ko n'ababa bafite ibibazo bitandukanye bagira icyo basobanukirwaho, cyane ko turi kumwe n'umuvugizi wa ADPR. Nagira ngo wenda duhere ku kibazo. Hari amakuru yatambutse ku mbuga nkoranyambaga atandukanye avuga ko ngo itorero rya ADPR ngo abayobozi bashobora kuba bakorana n'imitwe y'iterabwoba. Ni muri ubwo buryo babisobanuragamo n'amakuru yatambutse hirya no hino. Ni byiza ko n'abadukurikiye bagira icyo bamenyaho mu bivugaho, mwayakiriye mute ayo makuru? Ibyo bintu twarabibonye mu binyamakuru, ariko natwe twabyibashijeho. Ubwo ntabwo mu by'ukuri twamenya icyabiteye ababyanditse byandika kuriya, ariko natwe twiteguye kubasa no kumusobanuza mu nzego zibishinzwe by'itangazamakuru aho yabikuye n'icyo ashingiraho muri byo, mu rwego rwo rumeze nko guharabikana no gutukana, kandi mbona nta shingiro bifite, atari byo turi Abanyarwanda nk'abandi, kandi turi mu Rwanda, dutuye mu Rwanda, dukora imirimo isanzwe nk'Abanyarwanda bose. Ubwo mu by'ukuri natwe tuzamenya icyo yashingiyeho mu nzego zanyu z'itangazamakuru, ubwo nawe tuzavuga aho yashingiyeho avuga biriya bintu. Nizo procedure turimo, kandi ngira ngo twarabisabye ko nawe yabidusobanurira neza. Udukurikiye yasobanukirwa wenda birenzeho donko nk'uwatambukije ayo makuru, muri gukora iki ubu ngubu? Mwaramwandikiye, mwagiye muri RMC, muri mu nkiko? Nk'ubu ngubu dukurikiye yavuga ngo ayo makuru aho yavuye muri gukurikirana biciye mu zihe nzira? Icya mbere, biriya nta mwanya bidutwara,
nta mwanya bidutwara yo kuvuga ko umuntu yavuze biriya cyangwa biriya. Icyo tuzi ni uko itorero ryacu turi Abanyarwanda kimwe n'abandi b'ingeri zose kandi turi mu Rwanda. Icya mbere ibyagutwara umwanya ni uko waba ufite ibyo ushaka kubikurikirana, ariko mu rwego rw'uburenganzira bw'itorero tuzandikira urwego rw'itangazamakuru rushinzwe kureba icyo umuntu iyo yanditse umuntu ku nkuru RMC urabizi. Tuzajye tubabaze asobanura impamvu ibyo bintu yarabikoze kandi procedure zaratangiye. Itorero rya ADEPR ni itorero rikunze kumvikana mu bitangazamakuru rimwe na rimwe batarivuga neza, bavuga ibintu byacitse bimeze gute. Biriya bintu mubyumvishije mukeka ko biba bituruka hehe? Biriya ni ibintu bisanzwe ahantu hose, ahantu hose kuba barishyira mu itangazamakuru. Njye nkeka yuko ari abantu baba babifitemo inyungu zitari nziza ku giti cyabo, kubijyana mu binyamakuru umunsi ku munsi. Twebwe tubona yuko n'abantu mu by'ukuri baba babifitemo inyungu ku giti cyabo kandi baba badafite n'ishingiro zo kubihoza mu itangazamakuru, kuko mu itorero ryacu umuntu agira uburenganzira bwo kuvuga ibyo ashaka. Kandi abantu bagera kuri barenga hafi miliyoni ebyiri, buri muntu wese afite uburenganzira bwo kuba yavuga icyo ashaka. Ntabwo bose mu buyobozi abantu bose bashobora kumva banyuzwe n'ibyo bashaka, icyo umuntu ashatse ku mutima we n'icyo adashatse ku mutima we, kuko cyaba ari cyo. Ngire nkeka ko ari cyo mpamvu akenshi umuntu kumva nimba wenda avuze igitekerezo ntigihuze n'ubushake bwe, akaba ariyo mpamvu wenda nkeka ko bishobora kuba bitera biriya bintu umunsi ku munsi. Ikindi cya kabiri mbona nk'uko muri ADEPR abantu bavuga ko turi abakristo, iyo umuntu avuzweho cy'uko agaragaye kuko atari umukristo, kenshi abantu bakunda kwidefanda kugira ngo agaragare ko ari umukristo. Ariko nkeka yuko umuntu atashaka kwerekana ubukristo bwe no kwerekana ko ari umukristo mu itangazamakuru ko ari we mwiza, kwibaza se wabe wabivuze ni we mwiza, yifuza iki se? Ikindi cya kabiri mbona ikibitera ari uko abenshi baba badasobanukiwe inzira y'aho ibibazo byakemukira. Si ukuvuga ko nanone mu bantu aho bari hadashobora kubura ibibazo mu gihe runaka, ariko akenshi usanga abenshi baba batazi icyo kibazo wenda afite yagize ku giti cye, aho cyasobanukirwa kudasobanukirwa inzira yanyuramo kugira ngo ikibazo afite cyangwa se igitekerezo afite kibe cyahabwa umurongo. Mbona nayo ari impamvu ibitera kutamenya inzego zabo, guhera ku mudugudu, ese ni umuntu ku mudugudu cyangwa se ni muri korali cyangwa se ni ku rwego runaka. Kenshi rero mbona wenda tutari twasobanukirwa, itangazamakuru ni ryiza, ariko kenshi hari ubwo bibwira yuko wenda ikibazo umuntu yagize, ikibazo ibyifuzo umuntu afite yabinyuze mu itangazamakuru, ariko mbona atari bwo buryo bwari bukwiye gukoreshwa. Abakristo bari bakwiye kuyoboka inzego zabo cyangwa se n'abandi ufite ikibazo, si ukuvuga yuko nta bibazo gishobora kuboneka, icyo ntabwo cyaba ari ukuri, ariko ikibazo cyaba gihari kikagera aho cyakemukira n'urwego cyakemukiramo. Ikibitera rero mbona ko kenshi atopfa kutamenya aho ibibazo byabo bishobora gukemukira mu gihe runaka umuntu yagize ikibazo icyo ari cyo cyose. Mumaze hafi imyaka igera nko muri itatu ngira ngo mutangiye kuyobora itorero rya ADEPR, n'itorero mwatangiye kuyobora ariko bigaragara ko ryari rivuye mu bibazo bitandukanye, aho abari abayobozi bakurikiranyweho kunyereza umutungo. Nkeka ko bitari ibihe byari byoroshye. Ubu ngubu umuntu yavuga ngo bigeze hehe mushyira itorero ku murongo ku buryo umuntu udukurikiye yagira icyizere akavuga ati ibintu birimo biragenda bigenda neza? Ibibazo by'itorero byacu nk'uko bavuze byagiye bigaragara mu gihe twagiye cy'ubuyobozi. Uyu munsi rero navuga yuko ibibazo biri kugenda bijya ku murongo, ibyo bibazo by'umutungo biragenda bijya ku murongo, kubera ko bigaragara yuko hari ibibazo byagiye bikemuka, byagiye bigaragara hirya no hino twari dufite bijyanye n'amadeni amenshi yagiye yishyurwa biragenda neza. Uyu munsi ikibazo gihari ni ukwishyura ideni rinini ariyo cyane ryakunze guteza ikibazo, ryakomotse ku mwenda w'adobe hoteli. Uyu munsi niho mwenda usigaye munini dufite, ariko nawe urishyurwa neza
nta kibazo gifite, itorero rigenda ryishyura nta kibazo dufitanye na banki. Biragaragara ko rero nta kibazo gikomeye gihari ku bijyanye n'ibyo by'amadeni n'ibibazo bindi byari bihari. Ikindi cya kabiri nituze mu itorero, umunsi mwituze rirahari mu itorero, mu bakristo barasenga nk'uko bisanzwe, barakorera Imana nk'uko bisanzwe, kandi umurimo uraguka nk'uko bisanzwe. Uyu munsi rero ku ruhande rwanjye ndetse n'abanyeturo ubwabo dufite amahoro nta kibazo, kandi umurimo w'Imana uragenda neza, abantu baratuje. Nicyo nakubwira kuri icyo ngicyo. Birumvikana yo umurimo uri kugenda neza n'umusaruro ubugaragara, cyane cyane ukagaragara nko mu bakizwa bashya ndetse no mu bundi buryo butandukanye, mu nzego zose bigenda bigaragara kuri gukura. Umuntu yakwibaza ngira ngo n'andi makuru dufite yuko nko ku itariki 10 muzasengera abapasiteri bashya, nibyo? Oya, washyize iyo tariki ntabwo nsore. Ntabwo ibyo ku itariki 10 ntabwo ari byo kuvuga ngo bazasengera abapasiteri bashya. Sinzi aho waba wayikuye iyo tariki yo kuvuga ku itariki 10 hazasengerwa abapasiteri bashya, ariko ntabwo ari byo. Ku iyo tariki 10 ngiye ntayo nzi yuko hazasengerwa abapasiteri bashya. Icyo kuri igitekerezo cyo gusengera abapasiteri igihe cyose kiba gihari mu murimo, wenda rero aho babikuye ni cyagiye cyumvikana, twagiye twumva hirya no hino ibijyanye no gushaka abasengerwa. Ariko ngira ngo kuva tugiyeho si benshi basengeye, ariko barasengewe. Ariko uko umurimo ugenda ukura, abandi bajya mu kiruhuko cy'izabukuru ndetse n'umurimo waguka, haramutse hagaragaye aho basengerwa, ibyo ngibyo binyura mu nzira zabyo hanyuma bikageraho. Uwaba arashyizeho iyo tariki rero ntabwo mbizi, kubera yuko gusengera abapasitori bigeraho binyura muri paruwasi ifite icyifuzo cy'uko baba bakeneye abakozi. Binyura muri paruwasi kandi bakanabivuga ko gusengera abapasitori ntabwo bihishwa, biravugwa, bigatangazwa, hanyuma noneho bakareba abujuje ibisabwa bagatanga ubusabe bwabo guhera ku rwego rwa paruwasi kuzagera ku biro bikuru. Kuko binyura muri paruwasi, bikanyura mu karere, bikanyura mu rurembo, hanyuma ibiro bikuru nabyo bikazareba kuko niba ibyo bintu bijya n'ibyifuzo byabo, bakaba aribo bareba niba ibyo bintu bikwiriye cyangwa se bidakwiriye bigakorwa. Ibyo tarikire ntabyo tusi, nta n'ibyo duteganya. Ntabwo muteganya gusengera abapasiteri bashya vuba cyangwa biri mu gitekerezo ariko ntibirabapuresize y'itariki? Nta tariki iriho, ariko abagaragaza ibyifuzo byabo kandi twanabiganiriye n'abagize inzego n'abari bafite ibyo byifuzo, hageze abagaragaza yuko bafite ibyo byifuzo kandi tukabona ko ibyangombwa byuzuye, basengerwa igihe icyo ari cyo cyose. Impamvu y'iki kibazo ni uko hari amwe mu makuru yavugaga yuko ngo hari abantu ugiye gusengera ugiye gusa nk'aho ugororera, cyane cyane ngo abari bari mu itsinda ryitwaga Nzahura Torero, byavugwaga ko rifite gahunda yo kuzahura nyine itorero kuri kiriya gihe, abantu rero bakavuga ko bishoboka ko ngo kwari uburyo bwo kubagororera. Abo ngabo burya abantu baba bavuga ahubwo n'ibintu batazi. Ntabwo kuba umupasitoro, umuntu avuze ati ngewe niyemeje kuba pasitoro, ntabwo ari ukugororerwa, kuko kuba pasitoro ni ukwiyanga, ugasiga ibyawe ukaza ugakorera Imana. Cyane cyane ko ntabwo ndi umupasitoro muto, umupasitoro ukuze. Kuba pasitoro bisaba kwiyanga no gusiga ibyawe, kureka imirimo wakoraga, kureka ibindi byari bigufashije ukaza gukorera Imana. Ibyo rero ntabwo bavuga ngo umuntu ushatse kumugororera wamugira umupasitoro, wareba ikindi umugororera, kuko umupasitoro ni akazi kadasanzwe. Ikindi cya kabiri mbona ahubwo icyo ngicyo umuntu wavuga ko ngiye ibintu byanzahura, nta sinzi ngo runaka nizahura, kuko urwo rwego ntabwo tuzi mu itorero. Ahubwo mbona umuntu waba azamuka ikintu byaba bimeze nko gushaka kurema ibice, ni ukuvuga ngo umuntu ugira inzahura cyangwa se inzahura, ibyo ibintu iwacu ntabihari, kuko ntabwo wamenya ngo umuntu ngo runaka ngo ninzahura, nzahura n'iki, yakoze iki, yakoreye he, kuko nta urwo rwego n'abo bantu bagenda bazamura amakuru nta gaciro mbiha. Umuntu yasengerwa, umuntu wese uri mu itorero ryacu, umukiriso wacu yemerwa nk'umukiriso w'itorero rya DPR ryari. Iyo yakira umwami n'umukiza akabatizwa,
iyo amaze kubatizwa ashobora gukora ikintu icyo ari cyo cyose mu itorero yasabwa n'itorero cyangwa se agashyirwa mu rwego runaka. Uyu munsi rero umuntu waba wujuje ibyangombwa ibisabwa n'amabwiriza y'itorero n'ubunyangamugayo bwe, iki gikorwa yagikorerwa ariko kuko ngo umuntu yagororerwa cyangwa se agahabwa uwo murimo ntabwo byashingira kuri ibyo ko ari ibishingirwaho, kandi sinangiye wemeza abasengerwa. Twe turabigenzura kuko bifite bituruka nkuko nakubwiye bituruka kuri paruwasi. Ubwo rero muri paruwasi 424 ntabwo namenya buri muntu wese n'izina rye, kuko ubuhamya bwe buturuka ahari n'ibyifuzo bigaturuka mu nzego zose za hafi z'umunsi. Noneho nagira ngo tubwire impamvu ituma musengera abapasiteri iyo bibaye ngombwa ko mubasengera, impamvu iba ari iyihe, ni iki gishobora gutuma musengera abapasiteri kugira ngo n'abadukurikiye babashe kubyumva. Ikindi wenda nashaka kugira ngo nibiba ngombwa mufite imibare ihari y'abantu y'abapasiteri bajya mu kiruhuko cy'izabukuru, bibaye hari n'abateganyirizwa kujyamo nabo byaba byiza tumenya imibare yabyo yabo. Hari impamvu ebyiri zishobora gutuma abantu basengerwa ku bakuru b'itorero cyangwa se abantu abakozi biyongera. Icya mbere ni uko nicyo wari uvuzeho, kuko hari abakura bakajya mu kiruhuko cy'izabukuru, ni ukuvuga ngo rero aho ngaho bari bari baba bakeneye abandi bakozi. Indi mpamvu ya kabiri ni iyo gukora ry'umurimo, nk'uko wigeze ubivugaho, buri mwaka abakristo bacu bariyongera, buri gihembwe bariyongera. Hari aho rero yuko umurimo wagutse, imidugudu ihari cyangwa se hari n'aho imidugudu itiyongera ariko akazi kakiyongera. Ubona yuko mu nsengero zacu uyu minsi ya none nibura hano mu mujyi wa Kigali inyinshi ziba zirimo amateraniro arenze abiri. Buri mu buryo bwo gutanga serivisi, yaba ari inyigisho, yaba ari ugushaka abandi bakizwa no kubigisha, yaba ari ugutanga gufasha ibyiciro gutanga serivisi, bishobora gutuma akazi ari kiyongere, habaho kongerwa kw'abakozi cyangwa se abandi bagiye mu kiruhuko cy'izabukuru. Izo mpamvu ebyiri zishobora gutuma abantu batekereza kongera abakozi cyangwa se kwimura abakozi bava mu rwego bajya mu rundi. Uyu munsi wa none abajya mu kiruhuko cy'izabukuru nabo baturuka aho bakorera, ariko abo nibuka yuko dufite muno minsi nk'abantu bari mu kiruhuko cy'izabukuru na pasitoro 334 mu gihugu cyose bari mu kiruhuko cy'izabukuru bakoraga umurimo, ariko uyu munsi bakaba bari mu kiruhuko cy'izabukuru. Uwo mubare ndiwo nibuka mbumbe, wenda no mu ndembo twageranya, ariko abo ngabo nabo mu kiruhuko cy'izabukuru barimo ibyiciro nka bibiri. Harimo icyiciro cya pastoro ba kera bakuze batigeze bafashwa cyangwa se batigeze bajya muri ke sosiyare bakoze umurimo icyo gikorwa kitari cyajyaho. Hakaba n'abandi rero bagiye mu kiruhuko cy'izabukuru ariko uyu munsi bakaba bari muri kiriya sosiyari bafite ubuzima bushingiye muri kiriya sosiyari ku bwizigame bakorewe n'itorero nabo ubwabo ku giti cyabo. Wenda turi gusatira umusozo, ariko nagira ngo abadukurikiye muri kano kanya hari mugenzi wawe wari ukungirije kuri ubu ngubu ari gukurikiranwa n'inkiko, harimo gukurikiranwa akekwaho kuba yarakoresheje impapuro mpimbano. Kugeza kuri ubu ngubu hari abantu bashobora kwibaza bati ariko se bimeze bite, bizagenda bite, hari ikintu ushobora kubwiraho abantu kuri iyo kesi? Icyo nayibabwiraho nk'uko bivuze ni ibintu biri mu butabera. Ibiri mu butabera rero umuntu ategereza igisubizo cy'ubutabera, kuko nimba arimo kubikurikiranwaho natwe dutegereje igisubizo cy'ubutabera. Ikizava mu butabera nicyo tuzakira. Icyo ngicyo nicyo nabwira abantu, yuko natwe ubwacu dutegereje igisubizo cy'ubutabera. Ikindi ku itorero ryobyo nta kibazo, kuko dusigaye turi bane kandi turakora nta kibazo, turakora imirimo isanzwe kubera yuko umuvugizi n'umuvugizi wungirije inshingano zabo ziba zisa. Kuko hari icyuho kuba adahari, ariko
turakora biragoranye, ariko icyo dutegereje ni igisubizo cyava mu butabera. Ikizava mu butabera nicyo tuzakira. Hanyuma nyuma y'ubutabera rero hari ibindi bitekerezwa. Mwa bwa nyuma ushobora kubwira abakristo n'abandi batari abakristo bari bukurikira kino kiganiro, nagira ngo tubahe umwanya mu butambutse. Icya mbere ni uko ndashimira abakristo bacu, ndashimira abakristo bacu kandi nkunze kubivuga. Icyo mbashimira mu buryo ni uko nk'uko twabiganiriye, nubwo itorero rigenda rimwe hagaragara ibibazo bimeze gutya, ibyandikwa, ibivugwa, icyo mbashimira ni uko batarangazwa nabyo, ntabwo bajya barangazwa nabyo, bakomeza gukora icyo basabwaga nk'uko bagisabwa n'ijambo ry'Imana. Icyo mu by'ukuri ni ikintu nabashimira gikomeye cyane. Kandi ikindi na ubutumwa natanga nashimira n'abakristo bacu ni uko ntabwo bayoboka umuntu, ntabwo bayoboka umuntu bavuga bati turakora ku bwa runaka, turakora ku iki, ahubwo bayoboka Imana nk'uko bakira ijambo ry'Imana, bakayoboka Imana kandi bagakomeza gukorera Imana. Ibyo ndabibashimira. Ikindi cya kabiri ubutumwa nabaha ni uko muri runo rugendo nyine ni uguhatana, guhatana twiringira yuko waduhamagaye n'ibyo yadusezeranije ari byo bugingo buhoraho, dukomeye gukomeza kubiharanira mu gihe cy'imfura, mu gihe cy'intambara, mu gihe cy'amahoro, mu gihe cy'ishimwe no mu mugayo n'umuhati, bagakomeza kuba ku Mana yabo no gukomeza kurera itorero ryabo ndetse n'igihugu cyabo, kuko uyu muntu akijijwe neza aba afite uyu musaruro igihugu ku buryo bukomeye. Ubwo rero ikindi cya kabiri kubera umusaruro igihugu ni ukwera imbuto z'aho bari, kandi umukristo ahari akagerageza guhindura ahari, ahari kuko hagaragara ko hari umukristo, yaba ari mu rugo akagaragaza ko ari umukristo, yaba ari muri serivisi runaka kuko abakristo bacu bakora hirya no hino bakagaragaza yuko kuko ari abakristo kandi bamenye Imana, bagakomeza bagatanga umusaruro aho bari, bagakomeza gukorera Imana aho bari, ndetse ikindi ntibakomeze no kurangazwa n'ikintu icyo ari cyo cyose. Ikindi cya kabiri ubutumwa nabaha ni uko inzego zacu zubatse neza, guhera ku mudugudu kuzamura, ntabwo umukristo yabura aho aramutse agize ikibazo, aho yaba arize ikibazo cye ni ukuvuga ngo bayoboke inzego zabo zo bafite hafi yabo ku mudugudu, kuri paruwase, mu karere, mu rurembo, kugira ngo uwaba agize ikibazo, uwaba afite igitekerezo ariko kigereho gitangirwa, kuko izo nzego zirahari. Uhereye ku mudugudu wacu haba inama za buri kwezi ziba zishinzwe kureba ubuzima bw'itorero n'imikorere y'itorero aho ngaho ku mudugudu ahari. Uru rwego rero ahari kandi buri muntu wese afite aho yatangira igitekerezo cye, buri muntu wese afite aho yabariza ikibazo cye, abantu ntibasimbuke, abantu ibibazo byabo bigakemurirwa hagati muri bo kandi bikarangirizwa hagati muri bo, kuko bibiri tubwira yuko hagati muri twe harimo abanyabwenge kandi babasha kurangiza ibibazo byacu dufite. Ikindi cya kabiri nyine abatari abanyeturo bacu turabashimira kuko nabo bakomeza kubana natwe mu buryo bumwe n'ubundi, hari abateranira iwacu, hari abo dufatanya mu mirimo yacu ya buri munsi nk'itorero rya ADEPR, abo tubana muri za forum, abo tubana mu mpuzamiryango y'amatorero yacu, aho naho tuhakura inama nyinshi, nabo turabashimira uburyo bakomeza kudufasha muri byose. Urakoze.